agafata umunyu agashyamo amazi akamuhereza imbara amatemba ari byo nsize akabyirira bigera ubwo njya muri periode kurwaza bwa kitu umuhirwa tonzi n'umubyeyi wakunda gusiga umwana we ku mupaka akambuka akajya gupagasa mu gihugu cy'abaturanye cya Kongo yivugira ko atasibaga kwa muganga kuko umwana we yagaburirwaga ibirimo umwanda n'umukozi yabaga yamusigiye cyane ko ngo basigaranaga abana nabo babagara abana batarengeje imyaka 10 ni ikibazo yarahuriho na mugenzi we Uwizeye Imana Sada namurwajije amezi 3 mu bitaro ato nkamusigira umukozi agafata umunyu agashyama amazi akamuhereza imbara amatemba ari byo nsize akabyirira bigera ubwo njya muri periode kurwaza bwa kitu mara amezi 3 mu bitaro uko hari igihe umwana akora ikintu ugasanga umukozi ari kumuciraho ngo pu nk'umunye namuzanye yaramuciragaho umwana akabwira ngo pu nkabona nyine n'uburere butabone ari guha umwana ababyeyi bivugira ko nyuma yo kuyoboka mu marira ari ku mupaka uhuza u Rwanda na Kongo ubuzima bw'abana babo bwamaze guhinduka yaracikaga umwana amenya gukina akamenya kwisanzura ku bandi mbese agafata imico yahangaha Kongo mbere nasigaga mu rugo nkamusiga mu rugo amusigira umukozi nasanga rimwe yahiye rimwe tukajya mu bitaro twamaramo amezi 3 ariko kuva yahagira urabona ko nibura n'ubu mukuru ya papa yababwiraga nageza no fite nk'ibiro 30 akundi gupima 35 icyakora afite amarero muri iyi mipaka bavuga ko ababyeyi bajya gushakisha amaronko muri Kongo bamwe muri bo batarumva neza akamaro ho gusiga umwana mu irerero bamwe bagahitamo kubasigira abana bagenzi babo hafi y'umupaka abandi bakabungana udutaro babahetse kandi gusiga umwana mu irerero bitanengeje ibiceri 300 by'u Rwanda iyi myumvire ngo bakeka ko ari nayo yagabanije umubare w'abana bitabiraga irerero mbere ya COVID-19 niba iki cyorezo atari cyo cyabiteye kuko nka mbere ya COVID hano kuri irerero twakiraga abana basaga 70 ariko mu gihe COVID gihe amashuri yahagararaga twabaye obligé yuko tugomba guhagarika nyuma yuko dufunguye ingendo zatangiye gufunga ubu ngubu turi kwakira abana 40 ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwo buvuga ko igabanuka ry'abana bitabiraga irerero ngo ryatewe n'igabanuka ry'umubare w'ababyeyi bambukiranyaga imipaka bajya muri Kongo mu rwego rwo gukumira ubwandu bw'icyorezo COVID-19 Ishimwe Pacifique ni umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage abaye atagikora neza yaba ari uko wenda ababyeyi hari ababyeyi bamwe naba kuko ubu ngubu ntago ari buri muntu wese wambuka ajya muri Kongo wenda ari ababyeyi bamwe na bamwe batacyambuka bakumva ko noneho ubwo bari mu rugo baguma n'abana babo ariko amarerero arahari na gahunda amarerero yarashinzwe gukora iracyahari aba caregivers cyangwa se abadufashaga kurera abo bana barahari n'ibikoresho birahari ahubwo twakangurira abo babyeyi nubwo bwose batarimo kwambuka ngo bumve ko bakwiriye kuzana abana mu marerero nta cyabuza ko babazana ni n'umwanya mwiza wo gukurikirana ibikorerwa muri mwirerero iby'abana bafashwa ndetse n'igirerero ryaba ritarimo gukora muri weekend umubyeyi akaba yakomeza kubikorera umwana mu rugo tariki ya 23 Ukuboza 2016 nibwo igitekerezo cyo kubaka amarerero ku mipaka ihuza u Rwanda na Kongo cyaje ni nyuma y'aho urwego rushinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'ihame ry'uburinganire GMO rugaragarije intara y'uburengerazuba ko abana basigwa ku mipaka na banyi n'abagiye gucuruza muri Kongo ari ihohoterwa rikorerwa aba bana Dantoni Gasigwa TV 10 mu karere ka Rubavu.